umuntu ufite umuvuduko w'amaraso ntibisobanuye ko arwaye indwara y'umutima, kuko benshi iyo bagiye kwa muganga bahaza bababwira ngo bansanze indwara y'umutima. Indwara y'umuvuduko w'amaraso ni iki? Umuvuduko w'amaraso ni umubyigano w'amaraso cyangwa ni umuvuduko urenze wari usanzwe. Ubusanzwe umuvuduko w'amaraso uburi ku 120 kuri 80. Muraho neza, tubahaye ikaze kuri channel Jokeya. Nkuko twabibabwiye ko ingi ni channel tuboneraho ibiganiro bigiye bitandukanye by'ubuzima. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira ku ndwara cyangwa se ku ri kimwe mu bibazo kiri muri sosiyete yacu cy'indwara y'umuvuduko. Nkuko twabwitse tubazanira abantu babihuguriwe cyangwa se babahanga babibamo ubuzima bwacu umunsi ku wundi, ku buryo bazajya batubwira ndetse uburyo dukwiye kwifata, uburyo dukwiye kwitwara. Uyu munsi tukaba tubafitiye umutumirwa mwiza ugiye kutuganiriza. Mbere rero kugira ngo mujye mukurikirana n'ibindi biganiro byose tuba tubagezaho, turabasaba kujya mukore subscribe, like ndetse na share. Reka tumuhe ikaze araza gutangira twibwira. Jyewe amazina yanjye ni Jerome Nshimiyimana, nkaba ndi umunyeshuri uri kwimenyereza ubuganga muri Kaminuza y'u Rwanda, na mugenzi wanjye tugiye kubana muri iki kiganiro. Reka tumuhe mikro ubundi araza gukomeza byinshi agenda bitubwira. Aho wazagira ikibazo uze kuza kutwandikira muri comment tuzakibona, cyangwa se hari indwara wifuza ko tuzajya tukuganiriraho nabwo watubwira, twiteguye kuzajya tukubwira. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Muraho neza abanyarwanda, abanyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda muri hanze no hirya no hino. Nitwa Habinshuti Emmanuel, nkaba niga mu ishami rya medicine muri Kaminuza y'u Rwanda, nkaba nimenyereza umwuga w'ubuganga. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ndwara bita hypertension, cyangwa benshi bazi ku ndwara y'umuvuduko w'amaraso. Hanyuma twakwibaza ngo indwara y'umuvuduko w'amaraso ni iki? Umuvuduko w'amaraso ni umubyigano w'amaraso cyangwa ni umuvuduko w'amaraso urenze wari usanzwe. Ubusanzwe umuvuduko w'amaraso uburi ku 120 kuri 80, ariko wabaza uti mu by'ukuri umuntu atangira kugira umuvuduko byagenze bite? Ni igihe umuntu aba afite umuvuduko w'amaraso uri ku 140 kuri 90. Bishatse kuvuga ko umuntu ufite umuvuduko w'amaraso ntibisobanuye ko arwaye indwara y'umutima, kuko benshi iyo bagiye kwa muganga bahaza bababwira ngo bansanze indwara y'umutima. So tubanze dutandukanye ibi bintu. Ntago umuvuduko w'amaraso ntahuhuriye n'indwara y'umutima muri rusange. Akenshi ni indwara ijyana n'abantu bakuze hejuru byibura y'imyaka 60 y'amavuko. Hanyuma wavuga ngo ni iki gitera iyi ndwara y'umuvuduko? Ni imiterere y'umutima. Iyo umutima utera amaraso hari igihe haba habayeho imihindagurikire. Icya kabiri ni umubyigano ukabije mu mijyana cyangwa mu mitsi y'umutima. Icya gatatu ni imihindagurikire y'iterambere y'itembera ry'amaraso. Wakwibaza ngo ni ibiki bishobora gutuma habaho umuvuduko w'amaraso muri rusange? Ni uko ubusanzwe ufite indwara karande, urugero nka diyabete benshi bita igisukari. Ni indwara karande z'impyiko, ibyo bita chronic kidney disease mu ndimi z'amahanga. Hari uko umuntu afitiye ibibyimba ku mpyiko. Icya kabiri ni imirire mu ndimi z'amahanga bita diet, urugero nk'umunyu mwinshi, ibinyamavuta. Icya gatatu ni ukuba ufite famiye yari isanzwe ifite iyo kondisiyo, wenda tuvuge papa cyangwa mama cyangwa abasekuru bari basanzwe bafite iyi ndwara y'umuvuduko w'amaraso. Bishobora kugenda rero bikaba nawe byakwataka. Icya kane aricyo umuntu ashobora no kwirinda, hari ukunywa itabi
hari stress ikabije cyane cyane biterwa n'akazi muri rusange muri iyi minsi abantu akazi ni kenshi none umuntu akagira ikibazo cya stress ikindi ni umubyibuho ukabije benshi bita mu ndimi z'amahanga BMI body mass index mwanyemerera tukaganira ku bijyanye nibiranga umuvuduko cyangwa icyo bita signs hari iby'igihe gito hari n'iby'igihe kirekire iby'igihe gito hari umutwe kumva umutwe ukurya hari ibirorirori kureba ikintu mo nka kabiri hari ukuzengerezwa hari gukubitagura ku mutima mu gituza cyangwa kuribwa mu gituza ibyo ni ibimenyetso bishobora kuhita bikubwira ko ushobora kuba urwaye iyo ndwara y'umuvuduko rero iyo ibyo bimenyetso bikomeje umuntu ntiyivuze akenshi bishobora kugera ku byo bita stroke gutumba kudutsi cyangwa kwiyongera k'umuvuduko mu bwonko no kuvuga ngo udutsi two mu bwonko turatumba tukaba twaturika babyita stroke mu ndimi z'amahanga hari ugutumba kudutsi two mu maso bita hypertensive retinopathy hari gutumba kw'imitsi igaburira impyiko ari byo bita hypertensive nephropathy hari noneho no kugira ikibazo cy'umutima cy'imitsi igaburira umutima ubwawo ari byo bita mu ndimi z'amahanga myocardial infarction banyarwanda ni gute twakwirinda umuvuduko muri rusange nuko twavuze hejuru ikibitera ubwo twabirwanya icya mbere kwirinda ibinyamavuta guhindura imibereho muri rusange ibyo bita lifestyle mu ndimi z'amahanga gukora imyitozo ngororamubiri gukora imyitozo ngororamubiri uko bikwiye byibura buri munsi gufata imiti yategetswe na muganga irwanya umuvuduko w'amaraso muri rusange mu byukuri rero muri rusange indwara y'umuvuduko w'amaraso ntago ikira tugomba kubyumva iki ngiki muri rusange ntago ikira benshi rero ntago baba bazi ko barwaye iyo ndwara y'umuvuduko w'amaraso nicyo gituma kenshi ikunda kugera no ku ngaruka zikomeye nk'ibi twavuze ngo ni stroke cyangwa icyo bita hypertensive retinopathy guhuma kw'imbone y'ijisho ubwo rero nicyo gituma twashishikanyiriza abanyarwanda muri rusange ko bazajya bajya kwipimisha akenshi gashoboka kugira ngo byibura tubakurikirane hakiri kare ikindi nanone umuvuduko ntujya nk'uko twabivuze ntujya ukira ahubwo twawurwanya dukora imyitozo ngororamubiri nk'uko bikwiye nk'uko na Leta y'u Rwanda ibidushishikariza guhindura imirire nk'uko twavuze hejuru ko ishobora kubiterwa n'umunyu mwinshi kuba kurya ibinyamavuta ubwo ni ngombwa ko tugomba kubihindura tukarya bike bishoboka cyane kugira ngo umubiri ubashe kubikoresha murakoze cyane murakoze Imana ibahe umugisha ke mugenzi wacu arakoze cyane ku kiganiro aduhaye ubwo yatubwiraga ku bijyanye n'indwara y'umuvuduko ngira ngo ni by'ingenzi cyane ko umuntu wese abimenya nkuko yatubwiye ibiwutera ndetse akatubwira n'ibimenyetso akatubwira n'uburyo kidukwiye kwirinda ni ingenzi ko umuntu wese abimenya hakiri kare ndetse akikurikiranisha hakiri kare ngira ngo nkuko twabibabwiye tubagezaho ibiganiro nk'ibi ngibi bigiye bitandukanye aho muzaye mubona usobanura ku ndwara zigiye zitandukanye tumenye uko ukwiye kwitwara uko ukwiye kwirinda ibyo byose ntahandi wabisanga uretse ahangaha kuri Jokeya rero mukore subscribe like na share maze ubundi bigende bigera hirya no hino kandi wagize ikibazo nkubure rwose kubitubwira muri comment murakoze cyane nabutaha umuntu ufite umuvuduko w'amaraso ntibisobanuye ko arwaye indwara y'umutima kuko benshi iyo bagiye kwa muganga bahaza bababwira ngo bansanze indwara y'umutima indwara y'umuvuduko w'amaraso ni iki umuvuduko w'amaraso ni umubyigano w'amaraso cyangwa ni umuvuduko urenze wari usanzwe
umuvuduko w'amaraso uburi kwijana na makumyabiri kuri mirongo inani.